Njyewe Mbese imba The Ben, imba The Ben. Byabaye ibyanyabyo ko nigeze Njye kumva ngo ndabizi, ni yamuguze, ngo hari ibyanyabyo. ababonetse ntibayagabane. Oya, ni ibyanya. Imba The Ben afite abantu bamukurikirana kuri YouTube channel ye barenga 500,000. Na za Instagram na hose. Udakurikiye za TikTok na za Instagram hose, abantu bamukurikirana. Kora subscribe kuri Nyundo Comedian. Ndabasuhukije mwebwe mugomeje kudukurikirana kuri ino channel yacu bita Nyundo. Kabisa ngiye kubanza mbakubitira akaririmbo kambabaje. Ejo abahanzi rwose ejo bambabaje, harimo Bruce Melody n'umuhanzi bita Tiger. Ngiye kubakubita akaririmbo noneho mpite mbabwira ibyabereye ejo hano ngaha ka Free Zone. Byari ibintu bigoye cyane abafana nyine nabo nyine muraza kubibabariramo, ariko nyine mwihangane. Kaze manze mbakubita ku karirimbo. Ndashaka kubabwira inkuru, iyi nkuru ni mbi cyane cyane we, iyi nkuru iteye ubwoba, iyi nkuru ni ncamugongo, iyi nkuru murayihombye we. Dukubita inkuru sha, reke kuturirimbira sha. Yego. Byose byagenze bite ubundi? Rero njyewe natangiye mbasuhuza, njyewe rero banyita Nyundo wanyu nk'ibisanzwe, sibyo? Ndaje rero kuri hano ngaho kuri YouTube channel mbabwire agahinda nagiriye muri biriya bibazo hariya bya The Ben na ba Bruce Melody. Nagenze ko ngiye kwishima, ngiye naha nababaye. Ni gute umuhanzi w'icyamamare agura umufana? Urumva njyewe nibyo bintu byambabaje. Ibyo bintu nawe ubyumva, ubyiteho, ubitegereze, ubyima ubu nyine, ubitege amatwi. Yimba umuntu yarakoze izina, akaba yarakoze mbere, umwana akaza akamukontorora, akamukontorera mu muziki, akamukontorora no mu bwenge. Umva icyo kintu wabyumvishe no mu bibazo babazaga, sibyo? Tiger nimba ari na The Ben, nta kintu na kimwe yigeze nyine asubiza w'umuntu nyine uri sharp nyine, nk'umuntu uzi ibyo ari gusubiza. Wenda nk'urugero, we Zeyipofu, ndabizi neza nawe wari uhari, sibyo? Wari uhari muri kiriya twabona nk'ari nk'igitaramo reka. Mbega iriya press conference, ngewe nahageze mu gitondo kare kare, kuko njye nkibimenya nahise nzindukanye. Arega nawe uri umunyamakuru. Yego. Yego. None se we, wowe uko wabibonye, byari bimeze ute, byari bihagaze ute, kugira ngo nawe ntangire mbwira abantu uko byewe nanjye nabibonye? Ibintu nyine uko byatangiye, abantu bose ubona biba bishimye, bategereje umuhanzi mukuru, urumva? Ndetse si no kuba umuhanzi mukuru, n'abahanzi bakuru bombi, yaba ari The Ben, yaba ari Bruce Melody. Ariko biza kurangira bahageze, ariko mu kwakira Bruce Melody haza kubamo amajwi mu bafana y'abamubuminga ngo bu bu. Ibi bintu Baramubuminga papa. Ibintu ibi bintu byambabaje ibi cyane. bintu twabikoraga turakiri abana, tujya gukina umupira ku bigo. Wenda ngo yatera nka penalite, yatera yakamurura, mukamubuma. None se bamubumingaga ikintu? Biriya bintu uko atari byiza. Njye reka manze mvuga ikintu cyambabaje. Ese na biriya muri BK Arena nabyo bazabikora? Oya, wenda biriya reka ibyo ngibyo wenda kumubominga, wenda ni umufana we, simbizi. Njyewe reka mbabwire ikintu cyambabaje, ni nacyo nje kubabwira, urumva? Uburyo nuza The Ben agura umufana, Yamuguze. akagura abafana. Njyewe imba Mbese imba The Ben, imba The Ben. Byabaye ibyanyabyo ko nigeze Njye kumva ngo ndabizi, ni yamuguze, ngo hari ibyanyabyo. ababonetse ntibayagabane. Oya, ni ibyanyabyo. Imba The Ben afite abantu bamukurikirana kuri YouTube channel ye barenga 500,000. Na za Instagram na hehe hose. Udakurikiye za TikTok na za Instagram hose, abantu bamukurikirana. Yarangiza akagura abafana 30 kugira ngo baze kugira akavuyo, Kubuminga sha. kugira ngo bagire akavuyo kenshi, noneho akabashyira impande zose kugira ngo binjizemo abandi ngo bafane nde? Ngo Tiger. Bamubuminge sha, ngo baze Sha, mu kubuminga by'ukuri. mugenzi we. Sha, njye Bruce Melody ibintu yakoze ni iby'agaciro. Nubwo njyewe The Ben yemereye Benovia stage, nta kibazo, njye Benovia ndanamufana pe. Biriya bintu ni iby'agaciro, ariko ibindi byakoze nyuma yabyo no nciyemo akarongo. Sha, niyo iyi video azayibona, azayimenye ko njye nciyemo akarongo, ibintu yakoze sibyo. Ariko wenda wasanga banamubeshya, ariko se bariya bayagabana? No, reka none na ngume yavugiraga, uzi ngume yavugiraga hariya ka Free Zone. Bagabana amafaranga. Ariko noneho reka nze noneho ngiye kubishyira hasi byose, sanda akabati, ngiye kubisasa byose, mbivuge uko byagenze n'uko byatangiye. Urabona hari ukuntu wenda nk'ubu, wenda urugero nkanjye, nk'uko ko njye nkanjye ndi umukire, sibyo? Nyine ubu ntabwo ndi umukire, ariko ntibifashe kuba ndi umukire. Njye ndi umukire, umbereye manager. Njye ninza kuri stage, ndasinduka mbere yawe kugira ngo ndebe uko ikibuga gihagaze. Ninsanga abafana bawe ari benshi, ndakoresha uburyo ki nanjye ndinjizamo abandi bantu, politike ngo tugufane. Noneho abamanager bande ba Bruce Melody bahageze, basanga iki? Nta mufana wa Bruce Melody uhari. Bavuga ati: "Rero ibi bintu ntabwo twabyihererana, aho kugira ngo mene mu bakwe nazahena muri toilette." Urumva ako kantu? Bafashe umuntu bita Pirate, Pirate. Pirate. Pirate wo muri Genesis. Pirate wo muri Genesis yazamutse hejuru mu etaje hariya, muri za etaje zo hejuru. Iriya nshyashya ari Ziriya kubaka. nshyashya bari kubaka, hari harimo abayede bagera nko muri Aho kuvuga benshi ngo cyane. Abayedi kandi n'abafundi bose Naho bari bari nyine akazi kose kahagaze. Ko bari kuri floor 3 zose. Abantu basigaye ni abasekirite barinze ibikoresho kugira ngo batabyiba nyine nka Nabo babaga nk'amasima bareba. Pirate, uwo supervisor wa nuza wa Bruce Melody yegeye Pirate, amucakara, amubwira ati: "Bari abantu bari hejuru kubareba." Ati: "Yego." "Ugiye kugenda ubazamuke, mubabwire ngo Melody nyine." Nabo banyweye bya kiwingo. None se urumva wowe waza kuza nta kintu wabonye? Nabo bahita babahereza. Nibo nabo babahaye. Urumva nyine, ariko urumva nyine iyo nta ihene nziza ntawe uyizirika kumbi. Ni ukuvuga ngo yahageze, abonye nawe babimukoze, nawe ahita abikora. Yego nyine, kugira ngo adahena mu bakwe nabivuze. Ihene mbi ntabwo wayizika ku nziza. Umva, ihene nziza ntabwo wayizika ku mbi. Sinzi ukuntu babivuga. Yego, urumva nyine ko nawe yahageze, aravuga ati: "Nanjye uwo muvuno reka nkwige." Ariko ahantu yamukosoreye ni Nyabugogo. Nyabugogo. Nyabugogo yagezeyo. Yarahashumika we. Yagezeyo cyane, ni ukuri kw'Imana. Yafashije umugore w'umuzunguzayi, uriya ni mama wacu, uriya mugore. Uriya mugore, uriya mugore ubu ngubu mu gitondo yazindutse, yavuze ati: "Sindasubira muri gare." Njye nabonye agiye gucuruza mu Nkunda Amahoro. Amafaranga igishoro. Cyane rwose. Bahise amuremera rero. Noneho yafashe amafoto, urabona ko bari bafite kamera. Yafashe Nyine bagenda amafoto. babifata ahantu Yafashe hose. amafoto, ahita yohereza The Ben, atamubwira ngo n'abari bose nyine ngo bishyure, ngo ngishyura Nyabugogo Ati yose. n'aba ngaho bishyuye. Yishyura Nyabugogo yose. Urumva ko yamuraburiyemo nyine gusa. Thank you so much, njyewe nitwa Nyundo nk'ibisanzwe. Mukore subscribe pe. Njyewe nta bintu Baramurangije. nta bintu byinshi ngomeza kurenzaho nyuma y'ibyo ngibyo, ariko nyine amakuru mashyashya azaza agegwaho nzaza ngenda nyababwira gahoro gahoro. Sawa, urakoze.